nukuvuga ngo uyu ni umunsi wa gatandatu, ejo ni umunsi wa karindwi, muzi bigiye kuba. Evariste Ndayishimiye agiye gutembagazwa n'Uwiteka. Hari ubutumwa Imana yampaye, ntabwo ari ubwo mu kazoza. Bintu Imana yanyujijemo ntabwo nahanuye 2027. Jamais grand jamais. Nge ndakuze sindi umwana w'umuhanuzi. Navuze mu kazoza, mvuga mu byo twimirije, mvuga n'igihe, ndi guhanura igihe. Nzi gutandukanya rero ibintu. Muzi ibigiye kuba, muzi ibigiye kuba. Hano niho hari mudahusha y'Uwiteka. Ndabizi neza ko iyi ndwi tugiye gutangura, iyi ndwi turi gusoza, abantu barareretse ari benshi. Sinaho nakubwira biri bwange cyangwa biri bukunde, ariko ndakubwiye ngo kimwe hano ugomba kwitega kitari buhushwe, kitari burate, kitari busubira inyuma, kitari bufeyiringe, ni ukuvaho kwa Evariste Ndayishimiye. Mwashyiraho ingufu zose z'abasenga ngo agumeho, mwashyiraho ingufu zose z'abapfumu ngo agumeho, mwashyiraho igisirikare kirwanira mu mazi, mu kirere, ku butaka. Mwahamagara Tanzania, mwahamagara mu Burusiya. Ndakubariye harimo ibintu twe tuvuga, harimo n'iby'Imana ivuga, harimo na analyse z'abantu, harimo n'iby'abasesenguzi n'abareba kure, harimo n'iby'abapfumu bapfumaguje. Njyewe ibintu ubwiriri ni ijambo ry'Imana. Akasakanwa k'umuceri, izi si inyama, iyi si ifiriti, turi muri 15 jours. Mbonereho no kubwira abantu ahubwo aya masengesho uyasoze mu mwuka wandikishije, kuko ubutumwa Imana yampaye mu bijyanye n'abari mu masengesho y'iminsi 15, Imana yampaye igisubizo cyiza. Yambwiye ngo turasubizwa, murinjira mu kwezi kw'amashimwe, murinjira mu mwaka w'amashimwe, kandi ufate ikaramu wandike mu byo wasabye muri aya masengesho. Kanyarira nayoboye amateraniro i Burundi, ndayayobora ahantu hatandukanye, mu makaritsiye atandukanye, no mu Rwanda nuko, ni Kigali nuko. Abantu twasenganye muranzi uko namye nizera, ntabwo Marite nigeze nizera uhoraho ngo antenguhe, wapi. Rero n'ubu ngubu Noheli iragera, bonani iragera, hari bonani muri buhabwe, iganuke. Hari umugisha mugiye guhabwa n'Uwiteka Imana Nyiringabo na Isirayeli mu bisubizo twatangiranye muri aya masengesho. Ninde warokora Uwiteka? Ninde warokora Ndayishimiye Uwiteka? Nta numwe. Ninde warokora CNDD-FDD Uwiteka? Nta numwe. Koko umwami Imana Nyiringabo yamaze kuba dese, byabaye itegeko. Koko buno singuyu marayika se waje guhindura ubutegetsi mu Burundi? Singuyu yaje, singuyu yaje. Bishyire ku rutonde Mana, ayiwe bishyire ku rutonde Mana, ayiwe bishyire ku rutonde Mana, wihindura ibyanze guhinduka. Data ndagusabye muri ubu butumwa, ungi mbere ya Arufu, mbere Omega, uza kubwumva ntiyumve nge, yumve wowe, ntabone nge abone wowe. Mu izina rya Yesu Kristo uhagararane n'imitima yacu kugira ngo uyisobanurire ibyo uri kuvugira ngaha.
ego mu izina ry'umunyanazareti, amen. Yego, Yesu Kristo ashimwe cyane. Ni ukuvuga ngo butumwa bw'iki cyumweru cyose tugiye gutangira ni mwoto, ni umuriro. Gusozera iki cyumweru ni umuriro. Twebwe twariyirije ubusa kugira ngo hataba n'icyitwazi icyo ari cyo cyose. Nababwiye ko amatora yabaye, ntabwo amatora y'ijuru ameze nk'ay'isi. Nakubwiye ko amatora yabaye kandi abenegihugu bose bemeza ko Evariste Ndayishimiye yarava ku butegetsi. Ndakubarira ukuri, ntacyo pfa na Evariste Ndayishimiye, ahubwo Imana niyo yavuze ngo aravako, aravaho. Biguma canke byoroha, ndagomba kubona uwambambiwe. Barundi kazi, nimwitegure ibi bikurikira. Mwitegure kubyina itsinzi, mwitegure ko Yesu abatuye umutwaro, mwitegure ko Kristo azanye ingororano ku bakoze neza, ndetse akabazanye n'ingororano ku bakoze nabi. Amen. Tuvuga ngo ubu ni ubutumwa bwihutirwa. Uburundi, marayika yambwiye ngo ashize mu bikorwa ijambo yanyujijemo ki. Yanyujijemo ubutumwa bwo gukura CNDD-FDD. Marayika yambwiye ngo buno sigere boshezerederebo, buno tuvugana haje marayika uje kwimura Evariste Ndayishimiye. Biri seriye zoma. Buno ubwo rugendo ruratanguye rwo kugira ngo Evariste akabe n'umusimbuye. Yego gose. Hama njyewe nkubwije ukuri, ntabwo ubutumwa bwiza natangaje ari ubukuraho Ndayishimiye 2027. Ibyo nabamutoye, ibyo nabamwimitse, nawe afite uko yaparanganye bigerwaho. Mugabo jewe ibyo sibyo, ahubwo mvuze ibi. Navuze ubuhanuzi bw'akazoza, vuga ubuhanuzi bugiye kuba, vuga n'ubuhanuzi bw'ibigiye kuba. Ibi rero ni ibigiye kuba. Nibigize gute? Ni ibigiye kuba. Evariste Ndayishimiye avuye ku butegetsi. Ntabwo ibi mpanuye cyangwa ibindi kuvuga, ntabwo ari nzara. Ntabwo ndi umwana w'umuhanuzi, ntabwo yari umuceri, ntabwo ndi intumwa y'umuntu, nta nubwo navuga ngo hari undi muntu. Oya, ubu ni ubutumwa nguhaye, mwizerwa koko n'uwo kwizerwa. Nanjye mufitiye icyizere. Ejo muzi bizaba, ntabwo mwabimenya, ariko nimujya mu mwuka muri bubimenye. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana. Nkubariye ibintu ndiseriye. Iyi ni ingingo imwe yo kuvaho kwa Evariste Ndayishimiye. Harimo abambwiye ngo hari icyo dupfa, nta kintu dupfa. Ubwo nk'uko Eliya Imana yamubwiye ngo ujya kwimura Ahabu. Ubwa mbere Eliya yahuye na Ahabu mu gihe cy'ibimazi ngo bimenyekane ko ari we Imana. Ubwa kabiri bahurira mu ruzabibu. Ubwa gatatu ahura n'uwitwa Mikaya. Nabwo kandi ni Eliya koko umwuka w'Imana n'umwe. Barundi kazi, ntayo kurira asigaye, ntayo gusenga asigaye. Ejo tuzaba dushoje amahombi. Nakabaye ndi kuvuga byinshi muri Kongo, inkuru ziriyo n'ahandi, ariko uyu munsi ndongera mpanure barundi kazi. Imbabazi TV 3 ni urusengero
kandi hano ubutumwa tuvuga buratomoye, ntabwo ari ubwo dukopiya, si n'ubwo dusaba, si n'ubwo dutira, ni Imana nyir'ijuru n'isi inyura muri twebwe. Rero Sebarundi navuga ngo ubutumwa nzanye muri uku gusozera iyi ndwi ndetse no mu gutangira iyi ndwi, mwitege ibintu bigiye gukurikira. Uyu munsi turagenda gake koko, umubiri uri muri gereza, umubiri uri muri gereza, uri muri mabuso prison, mu mpimba. Ni ukuvuga ngo inkoni yari iri gukubita Burundi, iyi nkoni yari iri gukubita igihugu cyitwa ngo iki, Uburundi, igiye gukubita igihugu cyitwa Tanzania. Kandi inkoni, kandi Orere Ndayishimiye yari ari gukina, iyo Reveriye yari ari gukina, Ndabirabe yari ari gukina, n'abandi nkamwe. Nababwiye ngo iyi ndwi nta miyaga, nta kujenjeka, biraba too much finale. Noneho rero iyo nkoni ijyanwe muri Tanzania, ibyari Burundi nibyo byimukiye muri Tanzania. Tanzania yigiye gusenyuka, isubira inyuma. Uburundi bwo bugiye kudemara, kuko Imana ikuye y'ukuboko kwari kuremereye Uburundi. Hari ukuboko kwari kuremereye Uburundi, Imana ikuyeho uko kuboko. Bibiliya niko ivuga ngo ukuboko kwawe kwarandemereye Mana, ukuboko kuhoraho kwari kuremereye igihugu cy'u Burundi. None Uwiteka Imana igukuyeho ku gihugu cy'u Burundi. CNDD-FDD yo irarangiye. Ntabwo rega ibihugu bya Afurika ishyaka rizajya ryitwara nabi cyangwa rikore nabi. Ntabwo hazongera kubaho ibintu byo kuvuga ngo harabaho guparangana, ngo kubeshya, ngo rigaruke. Oya, ahubwo birajya biba biheze 100%, biheze 100%. Ni ukuvuga rero iki gihugu cy'u Burundi umusimbura ni Tanzania, umusimbura ni Tanzania, ni Ubugande, ni Kenya. Uwo ni umusimbura nshuti yanjye. Noneho rero hari ibintu mumaze igihe mutegereje Abarundi. Bamwe bavuga batese mukozi w'Imana Habiyambere Marite koko biraza kuba. Ese uri seriye? Ese uri shuwa? Twizige ko Evariste Ndayishimiye akuwe, yomowe, biheze? Ndakurahiye uhoraho wampamagaye utitiranya izina, utareba nk'abantu, datoranya amasura, do Evariste Ndayishimiye Uwiteka amukuye ku ngoma. Ibyo nabinywera amaraso Yesu Kristo, nayanywa ifunguro ryera, igaburo ryera, gusangira. Mukanya pasiteri naduha igaburo ndarinywa, nibuka ko iri jambo naribwiye Abarundi n'Abarundikazi. Neva avuyeho mbaye. Nakubwiye ngo nubwo wakinda ugaramye unahagaze, avuyeho. Ntabwo ndi kuvuga ibya 2027, oya. Sindi kuvuga kandi kugira ngo mwumve ko ndi guhayagiza naka cyangwa naka, oya. Ahubwo avuyeho. Kandi ntabwo ari ibyo mu mwuka, si n'ibyo mu migani, ahubwo avuyeho. Perezida w'u Burundi avuyeho. Noneho ikintu kigiye kwibonekeza ni icyahubwo. Hano hari abantu mutegereje ibintu bibiri bikurikira. Abategereje umugisha iburyo, bategereje umuvumo ibumoso. Abantu barwanyije, bagasenya,
bagahagurukira ibikorwa by'Imana mu Burundi. Uhoraho agiye ku nta miyaga hano haracu wambaye inshuti yanjye. Nishimiye ko data wa twese yandikishije iby'uruku. Ndagusabye ukande subscribe, ukore like, ukore sabone, nibinagushobokera upartage. Ariko ibyo ubona bishoboka kuba ari byo ukora. Mugabo navuga ngo iki ni ikinyamakuru cya Yesu na update z'ijuru, kandi nkakubwira ibintu nzi biri seri. Mu kwezi gushize nababwiye ibigeze muri 4 byasohoye, uku tutararangiza haburamo umunsi umwe mu bimenyetso Imana yari yaduhaye. Kuko hari abambeshyeye ngo wari wavuze ko Ndayishimiye yari buveho muri uku kwezi kwa 11. Ya nababwiye ibimenyetso byihutirwa bigomba kuba, kandi swati yariyo yose yanaba, ntabwo habaho kwibeshya ngo umuntu yibeshye ibyo yavuze. Oyaye, haleluya. Buno rero bwa buhanuzi bwose bugiye gusohora. Koko ibimenyetso narababwiye ngo hasigaye nka 99% ni nk'akarobo. Ako karobo rero n'iri joro n'ejo kuwa Mungu rendi iyi ndwi turayirangiza byose bifasha umurongo, bifasha urutonde. Neva rero Sebarundi ingoma yirahirimye kandi mu manga, ntawuyegura ngo ayigarura ayegeke. 2015 CNDD-FDD yaratembagaye, ba Dorofe, ba Bunyoni, ba Kazungu, Muregerana mwese, ba Prime, Kasparu Baratuza n'abandi benshi bari ba Reverend kuriya. Abo barayisanasana ingoma, barayegura, barayigarura. Buno rero nta muntu uhari, ndi seriye, nta muntu uhari wo kwegura iyi ngoma igiye gutembagara. Ntawe. Telefone zigiye guhamagarana zibwirana ngo Ndayishimiye yakuwe. Imbuga ngurukana bumenyi, amasanamu bigiye kubwirana ko Ndayishimiye yakuwe ku butegetsi. Kandi ibyo ntabwo nyakubahwa perezida w'u Burundi buno nyine ugiye gucyura igihe n'ugiye kwima, nakubwira ngo nta kinyoma na kimwe muri ubu butumwa tugomba gushyiramo, ntikikanabeho kuko kitigeze kinabaho. Haleluya, haleluya. Ikintu kigiye kwibonekeza n'abapfa, n'abahunga, n'ubwoba bwinshi bwitekeye mu mitima y'abantu. Nimbonera kure aho zizajya ntawe uhazi, kuko no muri Kongo nta nzira ihari. Red Tabara iri muri Kongo, AFC muri Kongo ntimuhuza. Muri Kongo aho kwihisha kwimbonera kure ntahahari. Ntabwo imbonera kure zizahunga, ntabwo zizihisha, ntabwo zizagwana, ntabyo zishoboreye. Ahubwo ingoma yatakaye. Ingoma yatakaye. Ni ukuvuga ngo ubu noneho ushaka nakubwira inti kubitsa kuri banki ni ubwende bwawe. Ubu noneho ushaka nakubwira inti uri kukwishyuza n'utari kukwishyuza ni ubwende bwawe, kubera ko byamaze kugera iyo umwana arira nyina ntiyumve. Igihugu cyashyitse mu biganza bya mwene cyo. Ni ukuvuga igihugu cy'u Burundi, iki gihugu cy'u Burundi cyinjiye mu murongo wo kugira ngo gihabwe ubuzima n'Imana. Rero
mu isezerano Imana yahaye Burundi. Rimwe rirasohora muri iki cyumweru tugiye gutangura cyangwa se iki turimo. Niko bimeze. Andabira arasohora muri uko ku 12, ariko ngiye gusatira umusozo, ejo nzabibandanya. Nukuvuga rero muri iki gihugu cy'u Burundi hari ibintu Imana ije gushyira mu bikorwa. Utari buvuge nta gusubira inyuma, nta guhagarara. Uwiteka Imana Nyiringabo na Isirayeli hari ibintu ije gushyira hehe mu bikorwa. Cyubahiro ni cyawe Data. Biguma byoro, hari ibintu Uwiteka aje gushyira mu bikorwa. Katwinjire mu kindi gice nacyo duhanure mu izina ry'Umunyanazareti, kubera ko tugiye guhabwa ibyacu, tugiye kwinjira muri Kanani yacu. Reka tugisigure, tugisobanure. Ababarababare ushima Imana yishime, kira muto na kikapu cyake. Kandi Umunyarwanda cyangwa Umurundi yaravuze ngo ishyari ryica ubuze ubwenge, umujinya ukica umupfapfa. Nakubarira nkakubwira ngo bamaso, koko ubu noneho Uwiteka ibyasezeranye bishyizwe kandi mu bikorwa. Tera agatebe rero. Tugaje umunsi umwe ngo dusoze amasengesho. Turi samedi, ejo ni dimanche, ni umunsi wo gusoza. Uwiteka ahabwe icyubahiro. Turi mu mwanya wo kubasabira umugisha. Turi mu mwanya wo guhanurira ibiganza byawe ngo bizafate umugisha, noneho ntibawukwibe kandi ntibawuroge. Turi mu mwanya wo kubwira ijuru rigusukire amavuta mu ruhanga, ntuzongere gusuzugurwa cyangwa gukengerwa nk'uko byakubayeho. Turi mu mwanya wo guhanurira ibirenge byawe ngo bigendere iburyo kandi bihonyore inzoka na sikoropiyo, kubw'ububasha n'ubushobozi by'Umwami wacu Yesu Kristo. Cyubahiro ni cy'Imana isumba ishobora byose. Haleluya. Ningaruka hano cyangwa nimvuga hano untahura unyumve, Bibiliya ivuga ngo uwitwa Yabesi ngo Uwiteka amwagurira imbago, Uwiteka amukururira imbago. Uyu munsi wa none wowe uteze amatwi, imbabazi TV gatatu, tunastahili kuabudiwa, unastahiliye Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahiliye, unastahili kuabudiwa, unastahiliye Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahiliye. Haleluya. Nasanze isi hano igeze n'umugisha w'Imana. Nasanze aho uvuye n'aho ugiye watsinzwe keshi, unanizwa keshi, ugabitanya muri byinshi, ariko mu izina rya Yesu Kristo turatangiza umwaka mushya ku buzima bwawe utangijwe n'ijuru kandi utangirijwe iburyo. Watsinzwe keshi, ariko buno turatangiza itsinzi ku buzima bwawe mu kwezi gushya, mu mwaka mushya twenda kwinjiramo. Ntabwo ariko bizahora shuti yanjye. Haleluya. Buno imifuka ine y'ipantara, ishakoshi yawe, ibiganza byawe, turabihanurira itsinzi mu izina rya Yesu Kristo watubambiwe. Niko bimeze. Iby'Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri. Ari ku icyo nzino iby'Imana igomba ari byo nkwiriye gukora. Aburahamu marayika wakoranye na Aburahamu agahabwa umugisha, marayika wakoranye na Moridekayi, marayika wakoranye na Esita agahabwa umugisha. Na n'uyu munsi turi ku mugongo w'Imana. Mungu asifiwe. Murundi kazi, Munyarwanda kazi, mbisubiyemo Munyafurika,
niba wizeye mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikurema nta n'urugingo na rumwe yigeze isondeka, nta n'igice na kimwe yigeze yibeshya. Uri umuntu wuzuye mu biranga umuntu, uri umuntu wuzuye no mu mugisha. Mu izina rya Yesu Kristo uri umuntu wuzuye. Cyubahiro kibi cy'Imana. Nta hantu na hamwe ugomba kuba uhengamye, byanga binoga. Oya, uri umuntu wuzuye mu izina rya Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo ndaguhanurira gutera iburyo mu izina rya Yesu Kristo. Ndi umuhanuzi uhoraho yantoranyije nk'umuvugishwa. Tera iburyo. Indobani yawe ni ugutera iburyo kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Twarasenze ntabwo twahambye imbwa, twarasenze ntabwo twasenze bayari cya Dagoni. Mu izina rya Yesu Kristo urabyara intama kandi ibyara amahasa kandi irabyara impanga. N'umugisha tugomba kwakira mu izina rya Yesu Kristo. Ubukode bukarangira, gutira bikarangira, gukuburirwa bikarangira, masengesha donke tugiye kuba abantu. Muri kumwe ati uraba umuntu mu izina rya Yesu Kristo. Humuriza umutima wawe ngo uraba umuntu. Humuriza ibiganza byawe bibwire ngo uraba umuntu. Haleluya. Imana mu murongo wayo uraba umuntu wujuje ibisabwa. Kandi nanjye ndumva amavuta ndimo yo kubikubwira. Uruzuza ibisabwa mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ntabwo ndi kugufatiraho furi, ntabwo nje kukwigiraho kuvugishwa, nta nubwo ntoranyijwe uyu munsi, sinimitswe uyu munsi, ariko Yesu yaduhaye ubushobozi aravuga ngo nimuboha nzaboha, nimunabohora nzabohora. Turi gusoza, urihangana, turagendera mu ntege nkeya. Iyo wirije ubusa ukumva inzara iri kukurya, umuti uba uri gukora. Iyo usomye mu kanwa ukumva birarura, umuti uba uri gukora. Haleluya. Kandi wirije ubusa ukumva intege nke ziri kugenda zanga, uri kugenda usogobera, bigorana. Hazya Yesu ari mu kazi. Yesu ari mu kazi. Niyo mpamvu rero buno mbasha kukubarira, mbasha kukubwira ngo itegura Uwiteka gusoreza amahombi. Mu mperezo yawe agusoreze, mu rugo rwawe Imana igusoreze, ku mugore wawe Imana igusoreze, ku mugabo wawe Imana igusoreze, mu bana bawe Imana igusoreze amasengesho mu izina rya Yesu Kristo. Mu kazi kawe Imana igusoreze. Ndetse ushaka no kuba utariye nasenze ngo wiyize ubusa ariko ukifatikanya natwe. Itegure Uwiteka agusoreze, akurura imbago nka zirya yakururiye Yabesi. Ubuzima bwemere kandi ubuzima bukunde kandi ubuzima bube bushya. Itegure ko aya masengesho ari Imana iri buyasoze. Yesu Kristo. Kandi nzi neza ko icyifuzo twahagurutse dusaba, duhaguruka dushima, duhaguruka twihana. Iyo mice itatu cyangwa iyo migwi itatu iri muri twe. Marayika wari uri gushima, marayika wari uri kwihana muri twe, marayika wari uturongoye cyangwa wari utuyoboye mu gusaba muri twe. Ejo turi ku munsi wa nyuma. Amaboko yawe Imana irayaha. Amaboko yawe aragabana iki? Amaboko yawe arasubizwa iki? Wasanga ugiye kujya i Burayi, wasanga hari ijwi, wasanga hari bigiye kuva muri Amerika cyangwa nawe ugiye kujya no muri Amerika. Icyo nzi cyo nuko atadusezerera amara masa. Abamukurikiye bagasiga byose bagakurikira Imana ya Isiraheli, nukuri biragenda neza. Ngo bigira bigende neza, bigira bigende neza, ko Imana iturebera, aho Imana iturebera, aho tutareba, Imana iturebera, aho Imana iturebera, aho tutareba, mu ngo zacu iturebera, aho Imana iturebera, aho tutareba, mu bakobwa iturebera, aho Imana iturebera, aho tutareba, mu
ni ukuvuga ngo muri uyu mwaka dushoje nanjye ndagushyigikiye ndakubohoye mu izina rya Yesu Kristo nk'umuhanuzi. Isinyire mu mutima kuzasubizwa, isinyire mu mutima kugiye gusubizwa, isinyire mu mutima kushubijwe. Bivuze mu byiciro bitatu, icyo uhitamo ni kuko hari ibyifuzo dufite byo muri Nzara, hari n'ibyifuzo dufite bigiye kuba muri uyu mwaka, hari n'ibyifuzo dufite biraba muri uyu mwaka. Isinyire rero ikigiye kuba ni igiki, fora ni igiki, sokwe cyangwa sakwe. Nge nzi ko hari ikintu kigiye kuba. Bibiliya iravuga ngo kigiye kuba, ngo biremwe nonaha, ngo kandi bigiye kwaduka, ngo amahanga yose azabimenya. Ni ukuri nk'umuhanuzi, aka ni akanwa katari aka ngaka k'inyama n'umuceri, katari aka ngaka k'ibijumbo n'imyumbati n'ibiraya. Hoya, aka ni akanwa k'Uwiteka gahanuriye uwakurikiranye amasengesho, gahanuriye uwagendanye natwe, akabana natwe, agahagararana natwe, akavugana natwe mu bushobozi bw'ubutatu butagatifu. Umva uko Uwiteka avuganye nawe, acira inyishu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ayi, ndayumva imirindi y'ubutabazi, ndayumva imirindi y'ubutabazi, araje aje gutabara, umurado uratabara. Ndayumva imirindi y'ubutabazi, ndayumva imirindi yo gutabarwa. Yambika uburabyo ikagaburira n'inyoni. Ubumbura dosiye yazibumbura, akamenya amazina yawe n'icyifuzo wamwandikiye. Uyu ni we ugeze ku izina ryawe. Akira igisubizo Burundi, akira igisubizo Rwanda, akira igisubizo Uganda. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana. Imana irambwiye ngo akira igisubizo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akira igisubizo. Yesu Kristo mwana w'intama w'Imana. Tunastahili kuabudiwa, unastahili. Reba aho wari wanditse mu ikayi, reba aho wari ufite mu mutima wawe. Kuri Noheli, kuri Noheli uze kwiyandikisha muri komenti, wandikemo ijambo rivuga ngo ndumwe mu bagomba gusubizwa muri uyu mwaka no mu butaha. Cyangwa se uze kwandika muri komenti ati amasengesho twayasenze amahoro tuyashoje ayandi. Ubwo biba uyu munsi bibejo. Niba wizera, je ntabwo ugomba kunyizera, mugabo uwantumye n'uwo kwizerwa. Kandi nanjye ndababwira ngo ni mu mwizere, ntabwo abeshya, ntabwo yitiranya amazina. Uku kwezi kwa 12 nzi neza ko Imana iguha bonani y'amashimwe, nzi neza ko Uwiteka aguha Noheli y'amashimwe. Niba ubyizera uze kuvuga ngo amen, Imana impe Noheli y'amashimwe cyangwa bonani y'amashimwe. We enter, zi neza ko birakora. Hama uzihangane muri iyi minsi utariye ku manywa, uzareba uwuha ikiro cy'umuceri cyangwa cy'akawunga, mu bushobozi ufite uzagira uwuha musangire. Minsi 15 ni myinshi. Bibiliya iravuga ngo gusenga kutagira imirimo kurapfuye. Nanjye hano uzashobozwa, muzangurira amata mungurire n'inyama, genda umuhanuzi. Umwigisha n'umwigishwa tugabanira imbere y'Imana. Ngira ngo nimero muba mugifite, abandi murayizi, nibyo rwose. Ariko mu gusoza amasengesho, reba uwo musangira. Mwaba muri kumwe mutanari kumwe, uzabwira umuntu uri kure cyangwa uri hafi, umubwire ngo twashoje amasengesho iminsi 15. Ibi biba urwibutso rw'uko hari umuntu ndemeye, hari umuntu ndemeye. Genda umushumba rero, nzi neza ko hano hari intama zigikunze umurimo, zigishyigikiye umurimo. Haleluya.
dori bendera ya Yesu iramanitswe uwaraja uruyago watabarabe. Ntabwo hano tuvuga imirimo iciriritse no gusoza amasengesho n'imodoka wayigurira umuntu, gusoza amasengesho n'inzu wayubakira umuntu, gusoza amasengesho wakorera umuntu sitoke, biterwa n'ubushobozi n'urwego uriho. Gusoza amasengesho warihira n'umuntu icumbi abamo, gusoza amasengesho wakambika n'umuntu. Uze kureba umurimo ushoboye, natangire ku mirimo mito ariko hari n'imirimo ushoboye. Twebwe rero turi hano, celebration ni ku munsi wa mbere, tuzatangura w'ukwezi kwa12, mugabe ejo tuzasoza ku mugoroba. Uyu munsi ushoboye aze gukora, ejo ushoboye akore, renda akore, ariko ku wa kabiri sefini tuzakinga urugi rw'amasengesho. Navuga rero ngo umukama aguhe umugisha. Mwami Yesu turagushimiye, mwana w'intama w'Imana atangiranye natwe, nukuraho ugeze turagushimiye. Buno rero icyubahiro ni cyawe Yesu. Amasaha asigaye turayakuragije, n'iminsi irangiye turayigushimiye mwami. Ngaho rero imbuto twateye uziho umugisha wo kumera no kwera no kwimburwa ku bw'isezerano ryawe. Uha umugisha umuntu wese uteze amatwi ubutumwa bwiza ku Mbabazi TV 3 mu izina ry'Umunyanazareti, amen. Andikamo ijambo ry'uko amasengesho yagenze neza, hama wizere mu butatu butagatifu, dushima, twihana, dusaba. Rero umukama guhezagire cyane, turi kumwe, nshuti nziza ya Kadasohoka, saliyuti.